mukecuru ajya ambwira ko nyine mama ajya kwa muganga kubumbyara papa yari yahunze ari kubyihakana mbo kubwanjye numvisha ari gisebo Rwanda mizivuze cyumwe gobetse kirire cy'impundaza rwacyo ko cy'intwari meta nini kirangirire biti cyariho kimanzi kazisumbya ni kirere Yasikaze ku nkuru n'ibiganiro bya Top TV reka tubashimire cyane ari nako kandi dukomeza kugenda tubana namwe mu nkuru n'ibiganiro to turi kugenda atubagezaho niba bitameze neza uyu munsi ejo bigomba kuba bimeze neza no gukora gusenga ndetse n'ibindi byinshi bijye bitandukanye to tugomba kubategurira ari nako kandi tukomba kubibageza nk'ibisanzwe rero muri kumwe na Shema Alex reka tubahereze umutumirwa w'uyu munsi abibwire ngira muri kumubona kuri kamera zanyu urabona ko ari umutumirwa mushya kuri kamera za Top TV ariko aratubwira byinshi cyane bijye bitandukanye aratubwira byinshi ku buzima bwe aratubwira byinshi muri make bimugenza cyangwa se impamvu aje kutuganiriza nyamukuru ikaze mugisha urakoze cyane nitwa mugisha Ernesto yego ndo muhungu wa Karis Ernesto hamwe na umumoreze Animari yego navukiye mu Kigarama mu karere ka Kicukiro yego tariki 25 z'ukwezi kwa 10 muri 2 yego uvuze Karisa Ernesto Karisa Ernesto ari kuvugwa cyane mu itangaza makuru ari kuvugwa cyane muri imisi batamuzi ni Samusuri Makuta ndetse n'andi mafilme menshi yagiye akina uru rero ni umuhungu wa Samusuri cyangwa se Makuta ikaze mugisha kuri Top TV koze cyane. Yes, twahisemo kugana na mugisha rero atubwiye byinshi cyane ku buzima bwe atubwiye byinshi cyane muri situation iri kuvugwa hano hanze ya papa we ndetse atubwire byinshi cyane ku bijyanye n'ubuzima bwa papa we ndetse nawe muri rusange. Mugisha kazi biragenda? Eh gake gake. Ubusanzwe mugisha ni muntu ki duheraho ngaho. Mbo mugisha usanzwe ni umuntu ukunda ibintu bya entertainment. Yego. Cyane cyane bijyanye n'umuco gakondo. Niyo mpamvu wambaye urunigi. Niyo mpamvu. Bo ugerageza kubikora se? Ndabikora. Ukora ibijyanye n'iki mugisha? Mbo ndaririmba mu njyana gakondo mvuga amazina y'inka n'amahamba. Mbese ndi umutahira. Uri umutahira. Niba numvishe neza na papa yakoraga akazi k'ubutahira. Nawe yari umutahira. Bivuze se ko impano ifite imvano cyangwa inkomoko. Ifitahiva. Yego. So wowe ntabwo ugerageza gukina filme se nk'ibyo papa wakora? Ndabigerageza ariko ntago ndabona aho mbikorera mu buryo buri serie mbikora nyine mu buryo buciriritse mbese. Ntago ndabona aho mbikorera gusa mbyiyumvamo kandi ndabishoboye. Filme wagerageje gukina se nizihe mugisha? Ntayirajya hejuru nkina ku macana ari hasi cyane. Nyina muri Gitifu Comedy hari abayizi. Nyocha no kuri Kiroso Empire naho njya nkinamo. Yego. Ubona iyo mpano yaraturutse kuri papa wawe cyangwa n'ibyawe muri rusange? Mvuze ko ari byanjye arabavuga ngo ari yemeye ariko henshi kuko papa bikora niwe mbikuraho niwe mbikoperaho niwe uri modo wanjye. Bivuze ko muri filmu kina bijya gusa na role papa yakinaga muri za Seburi koko Makuta n'ahandi cyangwa nge sinzi impamvu iyo nisanze mu yose ndayikina. Donc role yose bagwereza muri filmu urayikina. Byatangiye ryari nyuma mu buzima busanzwe ukora kahe kazi? Buzima busanzwe ubu ngubu ndi kwa feri nkora muri sala. So wogosha neza se nkuko ntubona wogosha? Ariko niba ntibeshye neza na papa nibyo yakoraga za Rusizi niba ntibeshye yarabikoze na Kigali yaraje arabikora niyo makuru mfite. Okay bo twavuye rero kuri mugisha mu mikurire ya mugisha yari umwana umeze gute mu buto bwe yakuranye gute na se byinshi cyane duhereza ishusho mu buto bwawe. Mu buto bwanjye papa twabonanaga gake cyane kuko nabanaga na mukecuru ubyara mama. Yego. Papa mbese twabonanaga niyibye cyari ari n'igihe nabaga ndi buje ku ishuri aho kujya ku ishuri nkahita nkwepa nkigira kwa papa. Ubwo rero nyine twabonanaga kubera akazi yari afite nanjye aho nabaga twabonanaga gake cyane gashoboka. Yego. None waraho byaje gupfira burundu twimutse mu mujyi wa Kigali njye na mukecuru biba ngombwa ko tujya kuba Nyagasambu Rwamagana. Yego. Ubwo kubona naho byaragoye cyane tukajya tuvugana kuri telefone gusa.
Bo bi ubuzima bwo kubana na papa wawe busa n'ubugiye burangira ese mwakomeje kuvugana byagenze gute? Eh twaravuganaga cyane cyane ko ari giye nazaga muri Kigali tugahura mbese ari nko guhuzaga nsuhuze nange musuhuze ari marirukanka cyane mu bintu byinshi bya bijyanye n'akazi twarabonanaga gakega cyari ko gashoboka ibindi byabaga ari kuri telefone. So byibura se kuvugana mwaravuganaga ukumva ko agifite bwa bubyeyi bwe wakuranye bwa umuntu bwe still donc ndashaka kutwinjize mu mibanire yawe nawe umunsi ku wundi wabanaga gute na papa wawe nyine twaravuganaga nkumva ni sawa akaba rubwo nakoze udukosa mu kicura akabimubwira akamara hafi nk'icyumweru atamvugisha imbese nagira nk'icyo mwaka yagitekerezaho yakumva kidakwiye akanyihorera akambwira ngo ibyo ntago ari sawa wowe ugomba kwiga nange koko natekereza ngasanga ariko wa mugani urugero nka mwaka nka telefone nini ya WhatsApp ndu umunyeshuri ibyo ariko ngiye nago nabitekerezaga ndi kuri mwaka iyo arambwiraga ati WhatsApp izatuma utiga banza wige uzabibona ariko ngiyewe simbyumve nkumva ko ari nko kunyanga cyangwa se nkumva ko ari nko kubinyima bishaka nyuma ariko naje gutekereza nsanga koko byari byo nyine mbese niba ari uko nabaga mvuga ngo afite amafaranga buri kantu kose numvaga nabonanaga umwana numvaga agomba kukama nkamuhamagara bya buri kanya bikamurakaza nyine akaba yambara nk'igihe atamvugisha ariko nk'umubyeyi nyine nyuma akihangana agapfusha yezate agapfusha. Bon umaze kumva inkuru yawe ko papa wawe yagiye mu itangazamakuru yabaye umukinnyi wa filme n'ibiki byose ibyo byazamukaga cyane ariko utangiye kuvuga uti no mustar arazwi cyangwa ntago numvishe neza donc ukimara kubumva nyine atangiye kukwima amajwi n'ibiki byose wavugaga ati ibingibi bari kubiterwa nuko amaze kumenyekana cyangwa se no kuva mu buto niko byari bimeze. Mbo hoya ntaga kuva mu buto ntaga ariko byari bimeze nabwo kandi maze gukura kubikora n'ukugira ngo nce ubwenge ahari niko nabitekereje yagira ngo nce ubwenge kuko kenshi na kenshi namuhamagaraga ari nko mu masaha y'akazi ndi umwe mu bana bamuforosheje cyane kuko naramuhamagaraga ubutitsa telefone ya mama yabiri arankaba ndabatuye ndahamagaye ya mukecuru yabiri arankaba ndahamagaye bikamurakaza noneho akagira naho telefone ayikuraho cyangwa se twebwe akaba tuborotseho gatoya kubera njyewe yadukenera kongera akadukura bloke akaduhamagara ariko iyo abagazi neza ko arimo mu kiruhuko fone kenshi na kenshi yakundaga kudushyira buroke kubera njyewe namuteshaga umutwe cyane ku bijyanye n'ubusitari rero njye nta nubwo nabitindagaho numvaga ko ari ibintu bisanzwe nk'uko abandi bose babavuganye ntabwo nigeze mbitindaho cyane. Uvukana n'abana bangahe Mugisha? Bane. N'abana bane ubu ngubu babayeho bateye ubuzima bwabo bumeze gute mu gihe Samusuri cyangwa se Kalisa Ernest we abayeho muri buriya buryo tuzi hanze? Bo umwe n'ubundi ni mukuru kuri njyewe yego ari imenya ari kodeshiriza nkanjye ubwo rero abandi bo babiri bari ku ishuri nyine urumva bo nta kibazo bariga yego undi umwe nawe ariga abana na mama we nta kibazo mbese urebye nta kibazo dufite turakomeye yego ubuzima bwawe na papa wawe hariya hanze bwari bumeze gute yatangira urugendo rwo kugera ni muri Mozambique cyane muri Zambia Mozambique yego ubuzima bwawe na papa wawe muri Mozambique bwari bumeze gute byatangiye bite iherezo byaje kugenda gute mbo yaragiye nyine mbere kugera nta guce mu ijambo mbere kugenda mwabanje kuganira kuko twarabanaga kwa iryo joro ndumva ari bugende yarampamagaye yatashye naryamye yego arampamagara turaganira arambwira ati ejo mfite urugendo tise uzajya yite nzajya mu Bugande nuko tise gukora iki ni bya filime mugiye uti wapi ngiye gushakishirizayo ndebe ko biza ko nakurayo basa kisumbuye kuko mu Rwanda nyine yambwiye ko atashakishiriza ahantu hamwe agiye guhigira n'ahandi ntago nari kubitinda ahubwo numvaga ko ateye intambwe nyine agiye wenda nawe kwitwa mumwe mu basitari bagiye mu bihugu byo hanze numvaga ko niba agiye muri Uganda ejo ashobora kugera no muri Amerika nciyeho igihe gitoya nyine ubwo byahise biba ngombwa ko njye njya kwikodeshereza nyine naho amashuri yahagarikiye kuko niwe wandihiraga byamaze igihe gitoya nyine ubuzima buramubana intambara
ayo yampaga ku ishuri barabuze mitambivamo kwiga nza no kumenya ko yagiye mu Zambia kubwo niba na nyine nkoruturaka tugiye dutandukanye gusa dukomeza kuvuga na nyine yagira icyabona kabikora nyine yaba ntacyo nabwo akambira ati kora ubu ngubu nta kintu ndiho yego utekereza ko amafaranga y'ishuri yatangiye kubura ruko papa wagiye muri Mozambique yego kuko akiri mu Rwanda yego ya yarayabonaga nta nubwo nagomberaga kuyamwaka yabagaze neza kigembwe cyatangiye kwishyura ari inshingano ziwe akabikora ubwo rero igembwe cya kabiri nkize kuko narivuyemo ngeze mu gembwe cya kabiri igembwe cya kabiri cyaratangiye mbona ntari kwishyura kandi mbimubwira ngira ngo azabikora muri iyi minsi igihe cy'ibizami kirinda kigera abandi bakora ibizami ndi hanze mbona ko ibintu byakomeye kirinda kirangira bileti baza iriho umwanya wa nyuma kwa ko ntigeze nkora ikizami nubwo nabonye ko ibintu bikomeye nyine warugeze mu kangahe mu kabiri sekondere ubu ubifata gute usubiye ku ishuri ugasubira ku ishuri ukiga mu gihe ubona yaba bigizemo uruhare wabyakira gute wasubira ku ishuri ukiga cyangwa se amafaranga yamaze kukujya mu mutwe mbo ku ishuri najyayo gusa byagorana cyane kubera ibintu byinshi byagiye mu mutwe bikongera gufata amasomo yo mu ishuri byagorana cyane ndetse ntagari uko mbyanze nuko mbyumvamo nyine byagorana bitewe nuko mbere nari meze ntago nari nzi ubwenge cyane noneho byakubitiyeho n'ubuzima mbayemo muri iyi minsi byagorana numva ubwo wenda mbonye mu bushobozi imyuga nayiga umva ko igihe myuga mu gishaho mbo myuga numva nakwigubukanisha cyangwa se nkajya kwiga ibijyanye no gukora muri saro nkagira ubushobozi nyine nkagira ubumenyi buhambaye kuko ndabikora ariko urumva ndamutse ngiyemo mu ishuri hari icyakwisumburaho noneho birenze utekereza iki se ukomeje kuzamura impano usanganywe na papa wawe mugakomeza mukazamuka mwembaho kugira ngo utekereze iyo myuga yindi mbo byanshimisha cyane kuko iyo ntego ndayifite kuko ikintu wiyumvamo ntabwo kugikora bikugoye ikibi ni cya kindi wihata ibi impano rero niyumvamo kandi ndayikora cyane ukanya gake mbona ngerageza kuyirepeta nkayiyumvamo cyane turamutse tuzamutse rero tukavugwa basamusure n'umuhungu wese bimeze gutya na gutya byaba ari ibintu bishimishije cyane kandi ndabizi igihe kizagera iyo bakubwiye kusa na papa wawe nagiye mbibona ahantu henshi agiye hatandukanye ati iminwa kwishima mu irugu imisaya ibiki byose ati ni samusuri gusa ntabwo yakwihakana papa wawe yigeza kwihakana oya gusa kiretse niba ari story wenda mukecuru yabaga yakundaga kuntera mukecuru ajya ambwira ko nyine mama ajya kwa muganga kubumbyara papa yari yahunze ari kubyihakana yari ihakanye neza burundu aravuga ati reka si uwanjye aratsemba ariko mbyara narangiye mama yaraniyakiriye ngaraza nkubisa amaso aravuga ati ni samusuri papa nyine yaraje uravuga ati wundi reka nge buriya niko mbitekereza naratekereje hayo kange kureba uwo mwana barimo barampatira ngo nuwanjye nge no kureba ubwo rero hageze ngo yara akinkubita amaso yahise apfukama imbere ya mukecuru na mama asaba imbabazi bari baragiye no kurega ngo ku mirenge naho aragenda asaba imbabazi yemera ko azamfasha mbese yaratakambye hahandi yahise abyemera nyine ko arinda umwana we iyo bavuze ngo mwene samusuri agira gute avukana isunzu wumva iki mbo narabisobanukiwe mbere ntabwo mbere kuko samusuri numvaga kiragiye ni izina ry'akazi oya ntagendeye no kuba ari izina ry'akazi numvaga ko samusuri ari kiragiye siga nyine kigenda mu kirere gifite akantu k'akarokoke hejuru k'agasunzu barabivugaga kandi icyo gihe narigaga yego mfite agasatsi gake nkigaho ka ordinaire ntahura n'umuntu uzi papa nanjye nzita ishamwe yanjye samusuri avukana isunzu nkikora ku mutwe nkumva nta musatsi uriwe ntakoze urambwira ngo mfite isunzu nta sunzu mfite ko na papa nzi neza ko yogoshesha skini baravuga ngo iryo sunzu riri he koko nyuma naje kubimenya rero we ntiyazanye nako gasatsi kari ku ruhande aravuga ati umusatsi uri kundi umeze nabi ubu ngubu yabitekerejeho yabitekereje aza gusanga umusatsi ari mwiza hari niko mbikeka kuko basigaye atereka afite na mwinshi kurenza njyewe yasigaye atereka umusatsi ubwo rero nyuma naje kubivumbura naje gusanga ko nyine ikintu gisa n'ikindi bakigereranya n'uwo mugani waje gusanga aricyo bisobanuye yego
papa wagiye muri Mozambique ubuzima burahindutse hano mu Rwanda ntabwo ibintu bigenze neza ishuri rariretse utangiye gushaka gukora imyuga kuki utatekereje ko byibura kuri connection nke yafite yaguherezaho nawe akaba kwishakira muri izo nzira mbo nagerageje kumubwira ati se wancakiye filime nakinamo nyine ntagajya akora ikintu apfuye guhubuka arabanza gateke narayimubwiraga ati wowe utegereza nzakubwira ndacyari gushakisha arabanza nyina kareba niba ikintu ugifitemo ubushake n'ubushobozi ubwo rero mu gihe yari arimo arambwira ati hari umuntu ndimo ndatereta birimo biracamo yanyatse n'amafoto yawe ndayamuhara yamuha nibwo ibibazo byose arimo ibu ngubu nyine nibwo byaje birangira bihagaze gutyo ntabwo nongeye kubimuganirizaho nyine bitewe n'ikibazo yari afite naramwihoreye nibimara gukemuka neza benda nawe yaraje azamenya ko mugisha yari afite ubushake bwo gukina filime abinjyanemo papa watangiye campaign yo kuvuga ati nyabona nimu ntabare nishyura amadeni ngaruke mu rugo kandi ndangizanye n'ibibazo byose mfitanye n'abantu wabyakiriye gute bo byabanje iyi scenario itangira yatangiye gute wabyakiriye gute wabibonye gute ubona ko byari bikwiye byarantunguye numvaga ko bidashoboka yego bitanabaho nabanje no kugira ngo na mbese n'umunyabanyamakuru bari kwishakira makuru bashaka kuzamuka ashaka views nza kubyumva no kuri radio nibwo nemeye ko ibintu ari byo kuko we naramuvugishaga kuri WhatsApp yari yarageze ikibazo message zanjye ntazibone nge mubaza niba ari byo byumvishe kuri radio nibwo naje kubyemera rero ndamubaza ati se bimeze bite ibi bintu ati nuko byagenze mugisha nuko mba nicecekeye ntagakunda kuvuga nyine iyo avuze biba byamurenze nuko mba ncecetse ariko nuko ibibazo bimeze ntugire ngo hari n'indi mpamvu muri iyi minsi wabonaga nta kintu ndi kugushyiriraho nuko byari byankomeranye nyine uko numvaga ningera hano bizamera siko byagenze nasanze ibintu muri Mozambique bikaze ubwo rero ntibiguhangayikishe wihangane bizarangira bizagenda neza gusa nyine byarambabaje kandi biranantungura icyakubabaje wumvishe ari igisebo cyangwa wumvishe atari we wakagombye gufata umwanzuro nk'uwo nguwo mbo ku bwanjye numvishe ari igisebo numvishe ari igisebo ariko nyuma naje kumenya ko mbese byari bikwiye nyine yabuze igaruriro nta kindi gitekerezo yari afite nta n'ubundi bufasha yari afite numva nanone numva ni igikorwa cy'ubutwara ariko nyibyumva naravuze ati ubudisa aho nzajya nca bazajya bavuga ngo dore wa mwana wa mugabo w'iki n'iki bibanusaba ese ubifata nko gusaba cyangwa ubifata nko gufasha mbo mbifata nko mbese nko gusaba ubufasha si byose birimo ni ugusaba ni no gufashwa arasaba ubufasha nyine kwa ko byamukomeranye kandi ni ibintu bibaho cyane nyuma y'ibyo ngibyo umaze kwisanga muri iyo situation umubano wawe nawe waje kumera gute mbo ndakeka ari nabwo twatangiye kuganira cyane atangira no kumbwira n'ibindi byose nyine nibwo twagiranye umubano uri hejuru cyane kuko twatangiye yatangiye kunyisanzura avuga turakuze reka njye nkubwira mbere nuko rero ubu nibwo dufitanye umubano uri hejuru cyane ubona ari izihe ngaruka byagize ku muryango kuba yaratangira campaign yo kuvuga ati nyabona nimu mfashe ntahe nishyura amadeni narariye ku muryango ingaruka zo ntazi kuko ni ibintu biba ahubwo wenda amagambo batuvugaho abo bantu bo hanze nyine amagambo bagenda batuvugaho niyo mbese adushengura cyane ariko kuri biriya tuzi ko ari ibintu bibaho tubifata nk'ibintu bisanzwe nta kintu kigeze kidutungura wapi tubifata nk'ibisanzwe nyine iyo kubonye mu itangazamakuru ntabwo yicuza kuba yaratangiye iriya kampeyini yo gusaba iyo abonye ngewe yego oya cyane ko kenshi na kenshi ambwira ati hari ukuntu ababyeyi baba barinda abana babo kujya mu itangazamakuru amafoto n'ibiki byose bakavuga ati buriya n'uburenganzira bwe n'umwana ngiye aka n'akazi kanjye donc bake expose kuvuga ngo abana ntitubashyire mu itangazamakuru ntabwo umva ibyo ntabyicuza mbo ntabwo yicuza kuko mu biganiro bingahe nakoze ahubwo yajya ambwira ati uzi kuganira iyo nza kubimenya kera ubu ngubu mba naragiye ugasigarana izina ntabwo nyine yari azi ko mbese we yagira avuga ati nagira ashobora kuvuga ibidahwite ariko ikiganiro cya mbere nakoze cyaramushimishije
ubwo rero ntaga bimbuza wapi utegereza ko abanyarwanda bakomeza gushishikariza gufasha papa wawe bijyanye n'ibi biharimo eh oya ntago babura kumufasha cyambere cyo baramufana kandi buriya abantu abanyarwanda n'abantu bazi ko ibibazo bibaho urumva rero nta kuntu batamufasha nabo rega barababaye bumvishe umuntu abahaga ibyishimo ari muri icyo kibazo byarababaje cyane ubwo rero barifuza ko yagaruka kongera gasubira mu nzira ararimo bazamufasha cyane kandi n'ubu barabikora tugaruka inyuma gatoya mu bwana bwawe ni bihe bintu papa yagukorera gukavuga ati uyu ntabwo ari umubyeyi mbo akantu bakundaga kumbwira ikomeye kumbwira ati jumenya ko hanari ikigali bitewe n'ikintu mwatse se arambira ati papa nyine yura mupira umeze gutya na gutya ati hano ni ikigali akangira gutyo nyine nkahita menye ashatse kuvuga ntabwira ati yuko ntago duheruka iki kintu ati hano ni ikigali yego nuko yambira nkabifata nkaho nyine mbese ntuzuguye kuko nyine namubwira gati mfite umushyitsi yambira ati umenye ko hanari ikigali nkahita menye agashatse kumbwira ati se byarakomeye uramuzana agira ate aramuzana ese nta waba afite wagiye kumusura iwabo cyangwa se nyine mwumva mbese arambangamiye ariko nyuma naje kumenya ko hari igihe nyine kuko mbere nako uretse wenda n'icyo gihe hari n'igihe cyajya akaba yambwiraga ati wenda ubona ko hari ikintu arakambwira ati se nta nshuti ugira zagusura ariko nayimubwira mu bihe bibi nyine akambwiraga ati hano ni ikigali nibwo rero yambwiraga gutya yatagamenya ko ibintu byakomeye hari n'igihe noneho nanze kugira ikintu mwaka burundu noneho we yabona ko nkikeneye akaba aribwo akibwiriza kwakoye naramurambiwe gora amubwira ati nkeneye ikiti hano ni ikigali ngeraho ndamwihorera noneho we yabona ko nkeneye ikintu nyine akabyibwiriza ageze muri Mozambique ubuzima burahindutse nizihe ngaruka zikomeye uretse wowe n'umuryango wagize so washo kwera kwitagaho ariko cyita kuri mama wawe nabandi muvukana nizihe ngaruka kubona byagize kuba yaragiye muri Mozambique bo ngaruka zagize cyane cyane kuri barumuna banje harabari bagiye kujya mu mashuri mato kwiga nyine so nabo barabiretse nkuko nabo biretse bo nyine bari bagiye kwiga mu nuze muri secondaire biga babayo bari batsinze byabateye guhangayika cyane bavuga ati ubu birarangiye naruhiye ubusa sinkigiye ku ishuri nyine mbese barihebye bakampamagara none icyo gihe akinagiraho nago twabashaga kuvugana kubera ko nta nimero zacu yari afite simukadi yo mu Rwanda umenya yarayihataye simbizi danimero zacu yari afite kuzi kujya tuhuze byaratugoye abana barenze basubira ku ishuri bataravugana tazi ngo byagenze bitari ko hari inshuti ziwe zabafashije nyine yego bajya ku ishuri gusa bari bahangayitse byatari nyina babwira ati ubwo nyine nta kundi muri gasegonderi isanzwe tureka reka natwe turabireka kubw'amahirwe nyine babonye ababishyurira yego bariga muri situation ya papa wawe ni cyo kintu ubona cyagutunguye cyane bo ikintu cyantunguye nuko yahise mbese yahise anyisanzuraho nkurikije uko mbere twari tubanye yego yahise anyisanzura atangira akustari n'umubyeyi kagiye hasi aravuga ati reka negera umuryango n'abana atangira kunganiriza si nkeka ko ari njye nyine n'abandi wenda nuko gusa n'undi wabaza mu muryango ukurikije uko mbere twari tubanye nuko ubu tubanye biratandukanye cyane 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 mwitangazamakuru nicye kintu cyakubabaje cyane ukavuga uti kuba papa agiye mwitangazamakuru kuba dutangiye gusaba gutya nyine ukumva biguteye n'ipfunwe ryo kujya mu bantu mbo ikintu cyambabaje mwitangazamakuru na abanyamakuru bagiye batandukanye bamuvugagaho nyine hari nk'abo batabaga baganiriye ariko ugasanga yashyizeho ikiganiro mbese urabona nk'uko umwana afunze avuga ikintu kuri radiyo ntagaho hantu yagezeyo gusa yarabisomye arabyumva ariko wenda baba yanabisomye aho ugasanga umunyamakuru yifashe kwa ko yumvisha inkuru ku yindi cano runaka arafasha ahimbye inkuru ayishyize ku ntuze tisamusure byagenze gutya na gutya ntiyamuhamagaye ngo bavugane ibyo byarambabaje cyane kuko hari aho bamuharabikaga cyane ati impamvu ni umwana abana yataye dore n'izo ngaruka ziri kumugaruka nkibaza ati se abo bana nibo banavuga uko kunza igihugu hari ibintu byinshi byavuzwe ngo afashe abana ku ngufu byagenze gute
Oh sorry yeah. sorry. Ati yafashwa yafasha abana ku ngufu n'ibindi byinshi cyane bijye bitandukanye. Hari ibintu byinshi byavuzwe mu itangazamakuru. Cyane. Mbo rero nyine baba ati na ingaruka z'abana yataye nkabwiye ati se abana nibo bari ayo madeni. Ngibi kantungura nyine ikindi ugasanga arimo baravuga bati bura wasanga asha izina rye ari kubona ryibagiranye arema aragira ngo ryongere rizamuke nta madeni afite ayo aragira ngo yongere avugwe bamuvuze ibintu byinshi bigiye bitandukanye ndakeka nawe byaramubabazaga cyane nkuko natwe bitubabaza ubuse bimeze bite ubufasha byibura yarabubonye amadeni yarishyuwe afite gahunda kugaruka mu Rwanda cyangwa ko bugenda bwiragenda mbwira ko biri kugenda bicamo uko byari birejo siko biri na gahunda yo kuza mbwira ko ihari kuko akeneye kugaruka nyine muri filime akeneye gukomeza amakuru tarabikeneye ubwo rirage uko bukiye nuko bwijambira ko hari cyahindutse niyo nta cyabaye kuri uwo munsi arabimenyesha akambwira ati umunsi ntago byagenze neza reka dutegereze ejo turebe mbese ambwira ko yobaye byiza agwereza gahunda zawe za buri munsi ambwira ko yobaye byiza mu mezi nk'atatu yabagarutse so amadeni ariko harayo yamaze kwishyura byibura arayagenda yishyura gake gake uko bagenda bamufasha ni kagenda gabanya Ese ubundi yarafite amadeni angana gute niba ubizi mbo kuri radio numvishe ko afiteho miliyoni zirindwi afite miliyoni zirindwi z'amadeni muri izo zirindwi Judite uramuzi n'umugore wa Safi yego yamwishyuriyemo ibihumbi 600 asigarisha 6 na 400 ndizera ko nazo byanze bikunze ayamaze kwishyurwa niyo menshi kurenza asigaye ubibona gute yaza mu Rwanda gakora gakomeza gakina filme ndetse n'ibindi biraka bigiye bitandukanye ubona ari amadeni atari kuvamo aho kugira ngo atabarize muri Mozambique mbo ntago yari kuvamo kubera ko niba yarafashe umwanzuro wo kugenda nuko yabonaga ko n'ubundi byamukomeranye ndahamya ntashidikanya ko ubundi mbo ndavuga ibiri kumuba muri Mozambique mba ndi kumuvuga hano nari muri gerezo ubwo rero kiriya ni igikorwa cy'ubutwari yakoze hano n'ubundi buri hari yashakishije byanze yavuga ati aho kugira ngo nzatake ndi mu gihugu ndi no hafi yabo ninyabura bigende gutya banjyane muri gereza reka njye kure basi ho bazumva n'uburibwe bwanjye bamfashe mve muri icyo kibazo harashize iyo kinini nagiye muri Mozambique harashize umwaka none se mugisha umwaka ubu ngubu akaba aribwo ari gutabaza ni gihe cyarenze cyangwa ni gihe kitari cyakageze mbo nuko nyine yaragiye yizeye ko Mozambique ari mikorere ariko yaragezeyo wenda nkangiye onza kujyayo donc umwaka wose washize kiri kurwana nabyo nkangiye onza kujyayo nari gukora bigakunda kuko nta bantu banzi ariko yageraga nko ku muntu muzi mu Rwanda ati se wampaye akazi reka umustari nkawe yakora akazi akakoze uri kunsaba ntago wagakora reka bakamwamaganira kure bumva ko ari kubakinira nka comedy se barimo aragira ngo abisanzureho ntibabyemere ubuzima buramugora cyane nyine nabonye ko nta handi wo guhigira afite niko guhitamo yes dusoza n'ubuhe butumwa bahereza abanyarwanda bashaka kujya gushakira akazi hanze ubibona gute mbo ikintu nababwira yego bavuga ko nta yitinye itarungurutse iki reka mvuge intore n'intore intore ntitinya itara ariko nyine ikindi rwose nugenda hanze uvuga ngo uragiye imbokoboko ugiye gushakirayo uzakurayo igishoro shandakurayo uzagarukwa noneho nuko wagiye utakigufite ibyiza shakishiriza ina ahubwo ugenda uvuga ati ngiye gushorayo imari ariko wangu reka ngiye gukura imari hari nzizanye mu Rwanda byo rwose n'ibisomo batararibonye kuri papa bazaribonera ku bandi abandi bahese ntacyo dusoza dukore mu nganzo imwe mu nganzo yawe ufite tujye dusoza ikiganiro amazina y'inka yego reka mbabwireho no kuri niba ngombwa nimushake mubwire byose umva byose hera hasi uzamure inganzo ufite yose wimene hano ntacyo reka mere ku mazina y'inka duke hose Rwanda mizivuze cyumwe gobetse kirire cy'impundaza rwacyo ko cy'intwari metani n'ikirangirire biti cyariho kimanzi kazi sumbya ni kirere
ikaba igihame cy'imfizi batazabona mu kirushya ni ya kigeri cya mutara baterekeye ingeri n'ingabi zatungwa na mibambwe izi myinyanga muteye umuhongaruzi miza mvuga yanze kuba imborira gihugu ibugaza n'ingabo z'imwiminaha iri muri rugendo ise minega rukinga imanzi retirwe rubebe ya rubangurira mineho n'imbizi yo mu rubumbi irangamirwa na rubanda mu ruhango rwa kigali bayibwirwa n'urwamo rw'amakombe ya ruganzu ngabashakaga gushenguruka barahahama bubiriraho n'abasezeraga arahora nabo bumva inkuba zesa ntawasigaye mu biraro baranga miliyo zituruka bazitegera ku mugendo bambonye barakorana bati twereke nyamigogo bacuranga mu kaganda ihora icura inkumbi iteka twazanywe no kwikeza benshi nabimuye mu nka rwakunda abamo niyo nikurikiranya na runihura batihamagara rugagaza avuze urwamo rw'amakombe ntawe ukiri urwanda mize inyambo z'urugero rwiza zirimo rwogesha amakuza ayo ni amazina ayo ni amazina y'inka tujye mu mahamba rero yego ngicyabi nka cyampende cyamenyungu nakungura ingende cyama umugeni cyanjya nirega noneho icyama ibihogo nahora kwiriba dore ngabiro rurira mu ruhinga rwa gihara ngabiro turugamba mu rugarama rwa remera igisozi gishya impinga bakiragiye amabega dore urya nkunda ngabimwe yica abagoma ahubwe karemya abagabi karemereza n'abari mu ruhimbi ngabo yanze gukamwa n'abana ngiragomba abagabo yanga batutira batongana ngo ntibaturana yarabe yanze kuryamira ikibero ngo batayibone ikibere igasangura erega zirimi zikamirwa abana zikunganira nyina zirimi zikamirwa abakecuru zikabarinda gususumira zirimi zikamirwa abasaza zikabarinda iminkanyari zirimi zikamirwa abakobwa zikabarinda kugumirwa zirimi zikamirwa abahungu zikabarinda ubugamba dore ko nta mugabo w'injajwaye wega kirazira nanjye umusore wazinyweye murambona ndavuga bikambera igikara cyanjye kikabahumurira ndatambuka bagahunga inzovu zigatagarana ubutaka bukiyasa ibitota amabuye agaturagurira n'abagerageje kunyegera nk'abaherana ntibibe impuhwe nabona igihugu kibabaye gito nk'ababwira ntirega n'imihumure yari imirindi y'umuhungu wa samusore umusizi usiga bagasigara basiganuza yasigiye n'abasigaye sizi dusangiye saso n'isano mu rwagasaba rusabye amahoro meza amasa guba ari byiza kuririmba rero naho reka tugiremo gatoya ubonye macari wari uvuza cyuma rwose muzigura ngenza musaba inka yimpe mwana wa mama isimfani iki n'umugore wanjye uwo mugore wanjye ni nyirabisabo nagiye kumureba nsanga ararwaye nsubiye kumureba nsanga ararembye umukubye w'igikundiro yaramumebeje umutezi w'inkarago yaramumebeje umuraguzi w'umutwe yaramumebeje n'urugimbo yaramumebeje mwene rusake yaramumpaye uramumpumumpaye mwana wa mama ruzindiri by'ububa nkunda mugabo we inyana ni iyamweru reka mvuge gutyo hari ibintu bindenga hari ibintu bindenga mugi nakubeshye hari ibintu bindenga gucema umvisha amahamba yes mugisha dusezera n'icyo abwira abanyarwanda nyuma yo kubakorera mu nganzo nyamara uyu musore arashoboye uyu musore ni nkase mboye icyo nababwira abafite ubukwe ubukwe ntarimo yewe data we sinzi ntabwo ubwacyura nta buryohe nta gutarama wapi nawe ufite aniveriseri gusa utambwiye ngo nze mpakubere ubahombye cyane
Yego. Ikindi nasaba uho n'ugusaba. Nkeneye manager. Ukeneye manager. Yego. Gose umuntu wishimiye ibyo nkora nzi kuririmba nava mu muhanzi mwiza. Umuntu wishimiye ibyo nkora yumva hari cyo yamfasha. Yego. Uze ushyiraho nimero zanje. Yego. Bamvugisha. Yes. Twari turi kumwe na Mugisha n'umuhungu wa Samusuri Makuta cyangwa se Kalisa Ereneste kugeza kuri ubu ngubu yarari mu gihugu cya Mozambique twaganiriye ibintu byinshi cyane bye bitandukanye Mugisha wakoze cyane reka dusoze ikiganiro ari nako kandi dukomeza kugenda tubana namwe no mu nkuru n'ibiganiro twa turi kugenda tubategurira ushobora gukora subscribe ugasangiza abandi ibiganiro twa twagiye tubagezaho gatanu kuri gatanu twa turi kumwe na Mugisha nkuko nabikubwi bye bye mugubwe neza yes.